turabakiriye rero mwimve mwikaze. Twakiriye iteraniro ryose muri rusange, ariko noneho turaza guha pasiteri akanya kugira ngo adufashe kwakira abashyitsi. Ariko hari amagambo ari mu Bakolosayi nifuje ko dusoma kandi gato. Abakolosayi igice cya 3 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3. Bakolosayi igice cya 3 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bushiramwe na Kristo mu Mana. Imana ishimwe. Amen. Iyo tuvuga Kristo, ntabwo tuvuga Kristo duha imitsima, ntabwo tuvuga Kristo ushobora kuba yadukiza aka kaga duhura nako mu isi. Iyo tuvuga ngo akaga, habamo n'ibyiza, habamo ibyago, hakabamo n'ibyiza. Ntabwo rero tuvuga Kristo uduha ibyo ngibyo cyangwa ukuraho ibyo ngibyo, ahubwo tuvuga Kristo waduhaye ubugingo. Haleluya. Tuvuga Kristo waduhaye ubugingo. Mu kuduha ubugingo rero, we akimara gutanga ubuzima bwe ku bwacu, nitwe yari yihaye, kuko we ntabwo ruriya rupfu rwagombaga kumugeraho, kuko we yaritanze aratwiha kugira ngo twe duhinduke gukiranuka muri we kudaturutse muri twebwe. Noneho rero iyo twakiriye ibyo ngibyo, tuba twatandukanye n'ab'isi, ahubwo tukaba twabaye ab'ijuru. Mu ruhe rwego? Nuko ubugingo bwacu buhishamwe na Kristo mu Mana. Imana rero aho yicaraye ifite ubugingo bwacu mu biganza byayo. Ntabwo rero tuyikwangwa n'akana ko kose kaje ngo twabutakaje twabutoye, none aha bwagiye ubundi twabugaruye. Oya, ntabwo ari Yesu grâce imvura igwa ukoza ikirahure mu kanya ukongera ukazimya. Ubugingo bwacu Imana yabufashe mu biganza byayo. Uyu mwanya iyo tuvuga tutitaye ku byo tubona cyangwa ku byo turiho dushyikirisha aya maso yacu, ahubwo turavuga ibyo. Ntabwo rero dukesha ubugingo bwacu ibyo twakora, ibyo twakwitwa. Ubugingo bwacu tubukesha Kristo, kuko yari uwera ahindutse uwera, natwe duhabwa kwitwa abera. Atari uko tubikoreye, atari icyo dusabwe, ahubwo Kristo, haleluya, amaze kwezwa nk'uko igitambo cyiza ku munyabyaha, twaduhindutse abera, duhindutse abakiranutsi muri we. Ubwo rero ngo yabikoze ngo rimwe byiteka, natwe duhita duhinduka gukiranuka kwa rimwe kwiteka, kutabara guhindagurika nk'uko ibitambo byahoraga bihindagurika uko umwaka utashye. Twebwe rero twahindutse abera bya rimwe byiteka, ntabwo tujya mu twongere tuvemo. N'ubwo ubugingo bwacu buhishamwe na Kristo mu Mana. Njye gituma turi aho ngaho rero iwacu, ntabwo twita ku bifatika, ahubwo dushaka ibidafatika. Kuko ntabwo uzaza ngo mwangishe ngo dore inzu ngiyi, Imana ikoze igitangaza ndagusengeye hano biramaze, nushaka kuyibona. Ntabwo uzaza kumwangisha ngo nasengeye ikimuga cyahagurutse. Oya, ibyo bitangaza na Yesu ajya kuzura Lazaro. Yesu ajya kuzura Lazaro, abo bari kumwe, ntabwo yabikoze kugira ngo Lazaro azuke, ahubwo yabikoze kugira ngo abantu babone imbaraga z'Imana. Ntabwo rero biriya bitangaza byakorerwaga bizera, ahubwo byakorerwaga batizera kugira ngo bizere. Ntabwo rero bizeye bakangwa n'igitangaza, ntabwo bita ku bitangaza. Ibitangaza basanzwe babizi, kuko igitangaza baragifite. Ntabwo batangazwa rero n'ikibaho icyo ari cyo cyose. Kristo muri twebwe rero niyo byiringiro cyacu. Ntabwo rero dukangwa n'ikintu icyo ari cyo cyose ngo kize ngo kiduhungabanye, ngo ibitangaza ni ibyabo nyine,
bariho barashaka ibitangaza n'ibimenyetso, ariko twe ntabwo dushaka ibitangaza cyangwa ibimenyetso, kuko igitangaza turagitunze ni Kristo muri twebwe. Imana ishimwe. Iyo tumufite rero aho tuba dutuje, tuba tuguwe neza, tuvuga ngo twabaho none tutabaho iwacu ho ni mu ijuru. Imana ishimwe. Twabakiraga basubiza muri iryo jambo ritoya, gusa ndasaba kugira ngo itorero ryacu ryiyumve mu ikaze, cyangwa se abantu dufatanyije duterana nabo buri munsi biyumve mu ikaze, kugira ngo badufashe n'ubundi twakire abashyitsi bifuje kubana natwe uyu munsi. Reka duhe n'ubundi pasiteri adufashe kwakira abashyitsi bateranye natwe. Murakoze. Murakoze cyane Pasiteri Felicite. Yesu ashimwe. Haleluya. Baje kubaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ikaze materaniro y'abana b'Imana, ikaze umuryango mushya wo mu buryo bw'umwuka. Amen. Nzi neza ko duturutse mu miryango itandukanye. Imana ishimwe kuko hari abo turi kumwe dusanzwe n'ubundi tubana mu muryango usanzwe n'ubundi wakavukire, umuryango wo mu buryo bw'umubiri, tukaba turi kumwe. Ariko kandi niba turi ahangaha, ntabwo turi ahangaha ku bw'umubiri, turi ahangaha mu rwego rw'undi muryango mushya, ariwo muryango wo mu buryo bw'umwuka. Ndabona hano twese turi abirabura. Ndabona hano twese turi abirabura, ariko kandi naho haba hari umuzungu uri hagati yacu ahangaha, yaba ari mwene data. Sinzi ubushize hari umudamu umwe wari wicaye ahangaha w'umuzungukazi, ariko wavugaga ikinyarwanda. Yari umuzungukazi ariko uvuga ikinyarwanda. Sinzi rero wabonye akavideo twafashe, noneho rambwira ngo ngo musigaye mufite n'abamisiyoneri. Ese kubera iki? Ntumubona se? Ni ukuri idini ryaratwishe. Idini ryaratwishe. Niba umumisiyoneri ari hagati, niba umuzungu ari hagati y'abirabura, ubwo nyine ni misiyoneri. Iryo dini cyangwa iryo torero riba riri mu bisubizo. Zarangije. Imana ishimwe rero kuko turi hano turi bene data, tukaba tuje mu materaniro y'abana b'Imana. Uko duteranye rero hari ukuntu bigenda duteranye. Wari umwanya wo kwakirana, reka tubanze twakire abaje none aribwo bwa mbere. Urabona muri iki gice nta mushyitsi urimo, turaza dutya. Urabona hariya akaka mikoro kandi cyangwa twibwira amazina naho uturutse ubundi twakire. Murakoze. Maniraguha Emmanuel. Maniraguha Emmanuel. Nturutse ku Gisozi. Turetse ku Gisozi. Nararetswe na Jerome. Imana igumugisha cyane. Mwene data yararitswe na Jerome. Hari abo mu muryango wanjye hariya wo mu buryo bw'umubiri, nabo mbona bari hagati yacu, reka nabo babakire. Muhaguruke mutwibwire. Bwana sifiwe. Amina. Izina rye yitwa Nelly. Haiko mara ya kwanza na participe hapa. Ntabwo ari bwo bwa mbere ateranye natwe hano. Mara ya pili. N'ubwa kabiri. Asante. Natokea wapi? Natokea Bukavu. Turutse Bukavu, niyo mpamvu mwumva igiswera ari cyinshi. Uwo ni mubyara wanjye. Nawe ni mukuru. Amena. Amina. Na mimi nangu yote. Izina rye nawe ni yote.
Sikuwa mpya sana. ntabwo ari mushya cyane Kuja kwanza nafika. ariko nabo bwa mbere ageze aha ngaha Maisha. yatuye aha ngaha Mungu awabariki. Imana bahumugishe hao ni watoto wa shangazi na abana ba masenge ndumva nta wundi mushyitsi rero aha ngaha hari undi se nduhari n'ibigabo nawe kandi si umushyitsi mwene dati we sinirwa muhagurutsa kuko n'ubundi araza guhaguruka uyu munsi ariko se abantu bagiye bari saa tanu baracyari mu bukwe rero twari dufite ubukwe bwa mwene data bagiye mu bukwe barayiriye cyangwa barayimugarutse okay hari impamvu ituma duterana reka dusome mu baheburayo igice cya 10:25 urwandiko ku baheburayo igice cya 10:25 haragira hati twe kwirengagiza guterana hamwe nk'uko bamwe bajya bagira ahubwo duhugurane kandi uko mubonye urya munsi wegera mube ariko murushaho kugenza mutyo. Impamvu yo guterana twumvise aha ngaha ngo kugira ngo duhugurane. Haleluya. Pastor Veniste amaze kutubwira neza Yesu twizeye uwo ari we, kandi nyuma yo kwizera uyu nguyu ari we Yesu Kristo watanze ubugingo bwe ku bwacu, uwapfuye agahambwa akazuka, uyu munsi akaba ari muzima kandi muri twe. Nyuma yo kumwizera uyu nguyu yaduhesheje ubugingo buhoraho. Bivuga ngo ntabwo turi aha ngaha kugira ngo dusabe Imana iduhe ubugingo. Sicyo cyatuzanye. Ntabwo twaje gusaba ubugingo. Yewe no mu masengesho yacu ya buri munsi aho twaba turi hose, kugira ngo nta n'umwe wenda abashyitsi bari hagati yacu nibo bashobora kuba bagisenga iryo sengesho bisaba iherezo ryiza, ariko twebwe nta herezo ryiza tugisaba. Turi mu iherezo, twageze iyo tujya, kuko ngo umwizeye abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Urumva rero ko nta herezo ryiza tugisaba, kuko twarigezemo muri Kristo Yesu, nta teka tuzacirwa. Aho niho tugira abandi bati rero bariya bitwa babyararangiye, birakaduhama. Amen. Turakaba abo ngabo. Ahubwo abo dusabira nabo bitararangira, kugira ngo nabo baze birangire, tubane mu bwami bwa Data. None iki tuzana aha ngaha rero ni ukugira ngo duhugurane. Abakijijwe, abamaze guhabwa ubugingo buhoraho ariko bakaba bakiri muri uyu mubiri, basabwa guhugurana. Niyo mpamvu baterana buri gihe. Itorero rya mbere ryo ngo ryateranaga buri munsi, uko bateranye ngo bakamanya buri mutsima, bagasenga, bakumva ijambo, mbese bagahimbaza Imana ubuzima bwabo bwose. Uwo munezero mu materaniro ngo niwe watumye abari bafite amasambu bajya kuyagurisha ngo bakazana ibiguzi ku birenge by'impumyi, kugira ngo bibere aho ngaho ntibagire ikindi kibarangaza, kuko bo bumvaga ko Yesu agiye kugaruka. Buriya ntugire ngo bagiye kugurisha ariya masambu bazi ngo bizamara imyaka bimaze. Bari bazi ngo aho bukera Yesu aragaruka tu. Bo bakanezezwa n'ibyo ngibyo rero, no guhimbaza Imana, kwibera hamwe, bagasangira ibyabo, bagashima Imana. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko igihe cyose duteranye habamo ikintu cyitwa guhugurana. Niyo mpamvu Pawulo abaza ab'i Korinto mu rwandiko rwa mbere ibice 12:26 ati iyo muteranye iwanyu bigenda bite? Hari uwaba afite ijambo ry'ubwenge riturutse ku Mana warihuguze bene se? None se uranezerewe ku buryo waba ufite n'igihimbano cy'umwuka nka Rehema, noneho ukadusangiza ku ndirimbo
iturutse mu munezero wo mu buryo bw'umwuka. Waba ufite icyo uhishuriwe se ukakitugezaho? Iyo duteranye bigenda bite? Ni ukuvuga ngo buri wese atanga icyo afite. Haleluya. Kuko niko turi aha ngaha. Umushyitsi uri aha ngaha rero rwose amenye ngo hano ntabwo turi mu idini hahandi haba hari imihango runaka, hari urutonde runaka tuba twapanze ibintu ku buryo tumenya ngo haratangira iki, hakurikireho iki, noneho haze gusoza kiriya. Wapi. Turi aha ngaha, twabonye twinjira, dutangira amateraniro, ariko n'isaha turi burangirizeho ubu ntayo tuzi. Nubwo twari twarihaye saa 7, ariko hari igihe twikangana saa 8 zarenze tutazi ruhe na ruhe. Bivuga rero ngo ntabwo tuza aha ngaha gukora ibyacu, ahubwo tuza kugaragira umwami w'abantu, umwe twizeye, umwe tweguriye ubugingo bwacu. Uwo nguwo niwe tuza kugaragira. Icyo ategetse rero ni icyo, kuko ni umwami. Umwami rero hara arategeka. Tuba tuje hano rero kugira ngo twumve icyo umwami wacu ashaka. Ukingura umutima rero tukakira, ubundi yaba guhaye ikintu cyo kuvuga ukakivuga. Uyu munsi kuko ari umunsi special, umunsi udasanzwe. Ibisanzwe murabizi hano tusangira ijambo kabisa, abantu bakisanzura bakavuga akabarimo. Ariko noneho uyu munsi nagira ngo basabe ikintu kimwe. Kubw'impamvu nagira ngo turebe niba twabanza gukoresha abantu babiri. Umuyobozi wa gahunda, murabyumva neza? Tubanze dukoresha abantu babiri, tubavome, tubumve, twumve ikibarimo, hanyuma tubone gusangira ibisigaye. Sibyo? Nagira ngo mumbanzirize uyu mugabo Tadeyo tubanze tumwumve. Tadeyo uri muntu ki? Tadeyo uri mwiki? Uko ubutunzi bumurimo aryaza akiyicarira gusa aha ngaha, nawe akifata bushyitsi, kandi nyamara ari mu butunzi ubasha kugira icyo butwungura. Hanyuma umugabo nava muze kunshyiriraho Bigabo nawe atubwire ikimurimo. Nitumara kubumva yewana ka deseri tugasangire kabisa, ako ko ndakishyura. Nibuza ko tuzasimba no Giswahili. Amen. Kugira ngo tujye umunyenga mu ndimi zose. Rero tudatinze kabwe kaze mu data yawe kugira ngo tugezeho abantu muri Haleluya. Amen. Bashimira mwese mu izina rya Yesu. Ndashima Imana kuba mpagaze imbere yanyu. Mu by'ukuri nk'uko pasiteri yavuze, ndakeka ntabwo by'ubushyitsi umuntu aba gusamba. Ni iby'agaciro rero mu by'ukuri ndishimira cyane iyo mperanye namwe, mperanye n'itorero ry'Imana. Abantu duhuje umutima, atuvuga ibyo Yesu yadukoreye, tutavuga ibyo twakoze. Tukiri mu madini twavuga ibyo twakoze, ugasanga dushaka gushyira imbere y'Imana cyangwa se abantu tubirata. Ariko mu itorero ntabwo tuvuga ibyo twakoze, ahubwo turata iby'Imana dukorera. Amen. Haleluya. Dushaka gusoma igitabo cy'Abaroma, igice cya mbere, gusoma 20 kugeza ku 23. Igitabo cy'Abaroma, igice cya mbere, 20 kugeza ku 23. Avuga ngo ibitaboneka byayo ariko ububasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza, ko ubwo bamenye Imana batuyobereje nk'Imana ari no kwishima, ahubwo bahinduka abibwira ibitagira umumaro, maze imitima yabo y'ibirimarima ishira umwijima. Bise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa.
n'ibiguruka n'ibyigenza amaguru ane n'ibikuruka. Rero ndashaka ko gahita kuri ijambo ariko aza gufata umwanya kubera ko ndashaka ko basangiza no kuba nyabutanga kandi ubuhamya butari buze gutwara umwanya mutoya cyane. Ubushize nk'uko nababwiye ndakiri ubutumwa bwiza bwasobanutse muri njyewe mu mwaka wa 2009 aho bwasobanutse mu mutima wanjye. Nyuma yaho Imana isako amaze kubwira ko niba ko nabasha gukora umurimo wayo. Mu by'ukuri naragiye ko bivuga ubutumwa mu mwaka wa 2015 ho avuga natangiye gukora ivuga ubutumwa mu buryo butandukanye, haba mu ngendo zitandukanye cyangwa se kugenda nkora n'abantu batandukanye. Mu mwaka wa 2015 rero nashikora urugendo rw'ivuga ubutumwa, urugendo rutagira amafaranga twakundaga gukora nyine. Ni ukuvuga ngo nagomba kumara iminsi 10 aho nari ngiye kandi ugomba kugera nyine nta kintu bijyanye. Mu by'ukuri impamvu ashaka kohereza umuhamya ni uko ayo tumaze kwakira agakiza n'ibyishimo aba ari umunezero, niyo Imana igukoresheje mu by'ukuri gwaye umutima wo kwikorera ubwanya, mu by'ukuri ufite umunezero. Ibyo wabasha kubona nabyo byose wahura n'ibibi byo wita ngo nibibi, ariko mu by'ukuri ari byiza kandi biragushimisha, ukumva uranyuzwe, ukumva nta kibazo rwose ufite kubera ko aba ari ubushake bw'Imana. Rero ubwo najyaga mu ivugabutumwa twagiye turi babiri ko nari kumwe n'umunyamahanga twari tujyanye mu ivugabutumwa. Twagomba kumara iminsi 10 dukurikiza iburasirazuba. Mu by'ukuri iburasirazuba nta nari nzi, ntabwo mpazi, ngo twakoraga no kwizera Imana gusa n'ukuri. Twaje guhaguruka tujya mu ivugabutumwa, tugenda tubwiriza nyine abantu dusanzwe, abo duhuye nabo ku muhanda tukaganira nabo, abadiyalifiti tukagenda tuganira nabo. Mu by'ukuri bamwe bakabyumva abandi bakabyanga, ariko tukagenda nyine tunabasobanurira urugendo turi mu rwari rwo. Abantu benshi nyine bakatwita abasazi, birumvikana mwarasaze, ni gute kuvuga ngo hahagurutse iminsi 10 amafaranga mufite ngeze aho mugomba kuba muri abasazi, mu Imana yanyu yigisha muvuga iyo n'Imana koko. Mu by'ukuri koko ni ibintu nyine biba bitumvikana, ntabwo ari n'umuntu wese wapfa kubikorana utahawe utagira ubumenyi Imana cyangwa Imana bwe n'umutima. Ubundi tureba ati se kuko agenda ndarara he ari giki tiba nk'uko atangira kuza muri wowe. Ariko Imana yo ubwiye ati ugenda umutima ijambo ryayo, by'ukuri Imana ibasha gukora kandi ikora mu buryo butakekaga. Ariko ku munsi wa mbere twaragiye tujya mu ivugabutumwa turaganira, bigeze nimugoroba rero tujya gushaka icumbi. Tugezeyo aho kugira ngo barete ahubwo baradutanga kuri polisi, baradutanga nuko twisanga nyine twahamagaye banatujyanyeyo, babasha kutujyana ku murenge. Ariko tugeze ku murenge ni Kabarondo niba munahazi. Tugezeyo abavuga ati rero hariya mushobora kurara hariya nta kibazo, ariko nibwo batubwira. Ariko tuhageze basanga komanda wa Kabarondo kubera ko sitasiyo irengera n'ingabo. Kugira ngo twamusobanuriye nyine tugeza gahunda turimo, ariko ntabwo yabyumvaga. Bati byari ntabwo byumvikana, mwarasaze nkaho nk'umusore uzerera ngo bavuga Imana kandi ko kugira mu rusengero uza kubwira abantu ni ibiki bimeze bite. Mu by'ukuri ntabwo yabyumvaga, ntabwo ageze abyumva. Turaganira, haza n'abandi basaza ati ubundi abangaba ni izanze hadukati, hari kiliziya gatolika, hari urusengero, hari iki, abangaba hagenda turi bazerera. Ati ntabwo bishoboka, ntabwo mugende mubafate, mfite n'ibindi bari gushaka ahubwo byo kurekereza. Ntabwo bishobora kubyumva. By'ukuri ubwo ngubwo ni jye wabwirwaga, nari kumwe n'umunyamahanga, ariko noneho nibuza nuko we umuzungu nyine. Noneho ubwo duhuza nuko umwana nta cyongereza azi, ibyo ngo byose nijye abwiraga. Igicucu, isazi, igipolitiki,
ibintu nk'ibyo ngibyo ubundi nawe yari aho urumva nta kumva uko bimeze ariko arareba akabona ibintu ntabwo bimeze neza uko bimeze kose nubwo atabisobanukirwaga ariko yarayoboye situwasiyo turimo akabona nyine ibintu bimeze nabi cyane ubwo agerageza gusobanura ariko yabivuga ati ntabwo bishoboka niba ari umuntu wavuye mu musoro cyangwa se uretse amafaranga niba bategereje ntabwo bishoboka turafunga ari ubwo bavuga bati hamagare aho mwavuye baza amafaranga ati njye nta mafaranga mfite muri telefone ariko kubera ko nakomeje kumva n'ubuhamya bw'abandi bagiye bahura n'ibyo bibazo bitandukanye avuga se ndamuhamagara se ukwizera ndabafite mu by'ukuri nuko wese nimugura se akayazana imana kuko ndanyifashe nk'imana cyangwa nawe nyifashe nk'imana idafite imbaraga imana itakagize ikitumarira yacajeka ariko warabahamagara gushyirwa bati genda bihamagara wahamagaye nawe aramubwira ati rero wese nzi mvugane n'uwo muntu hanyuma ndabisubiza amaze umwanya aramubwira ati rero uri mureka gufunge hanyuma imana yo yigaragaza ubu ntabwo ari ikibazo ahangaha ubwo ariko kuraze ureka abarazemo hanyuma nubwo cyane mbona nyine imana yanyu mbona itari buze gukora mugaruke nyine imana yanyu nta mbaraga irabifite mu by'ukuri ubwo yambwira gutyo arabwiye nti rero imana niyo yatuzanye n'ubundi aho waturaza hose nta kibazo hari arakora ko imana nyine ibishaka ari impamvu yatuzanye hari impamvu zayo n'ishaka kugira ngo tubashe gukora hanyuma amuhamagaye amubwira ati ntacyo bashyiremo aho ngaho baraza muri sitasiyo ntacyo niba nta kindi kintu bashinja ngo ejo uzaba hanyuma bagaruke hanyuma ubwo ngubwo nawe maze kumva ibyo ngibyo biramucanga aribyo ariko imana yanyu mwana we ntacyo mugende muraye muhara mu murenge nta kundi ugomba twagomba kujya muri sitasiyo ya polisi ariko ya mana nyine yacu iramukoresha ati ntacyo mugende murare mariya abo twagiye turamurenge tuhasanga abadasuware bahakana by'ukuri twabwira ubutumwa bwiza barishima cyane mu by'ukuri ibyo uburyo kibanezerewe hagati mu by'ukuri ahubwo imana yo yarashatse ko tubwiriza abantu wenda basanga naho twari kurara atari no gufungura umutima wenda fashe kwakira ubutumwa bwiza banavuga ariko byibuze abangaba mani bari umutima turaganira hakira ubutumwa bwiza ubwo rero barishimye batanga ati bose bumva mwaje nijoro twe tubyiteguye nta kintu dufite ngo tubahereze avuga ati ntugire ikibazo rwose imana rero yatuzanye siko bitugenze ziri n'uburyo ki tugomba kuba muri iyo minsi yose icyo ushaka kuvuga ni uko iyo dukora umurimo w'imana cyangwa se rimwe na rimwe hari igihe duhura n'ibyo twita ngo ni ibibazo ariko ntitubashe no gutora ko hari umugisha w'amaso y'imana urumva bigitangira hari ku munsi wa mbere kandi nzamara iminsi 10 aravuga ati ariko se umuntu ari ikibazo iminsi 10 yo nzayirangiza umva ku kantu nk'ako ngako kaza ariko burya nta kindi kintu ushobora gutera akantu nk'ako ni satani burya ushaka gutangira kukwereka izindi nzira zindi akakwereka ibiri imbere ashaka kubagiza iki ijambo ry'imana rero ku munsi wakurikiyeho n'iminsi yose yakurikiyeho arumva bwakiye mu gitondo turavuga ati wenda hari ashobora kuza kubera ko hari nijoro twe tubiri avuga ati wenda ashobora kuza tubaza ibindi byinshi cyane ageze mu gitondo baravuga ati bose yigendere mwikomereze gahunda zanyu nta kibazo kibayeho rero nshimira imana cyane kubera ko iminsi yose yakurikiyeho twaragiye turabwiriza ahantu henshi cyane ahantu hagiye hatandukanye twara ibyo kurya koga mbega rwose twabwiriza ahantu hose nta kibazo dufite ku munsi wa nyuma ubwo twagarukaga urumva nyine twagendaga kuri inshuti bamwe bakayiguha abandi baza kuzipima agiramo ubwiriza akavuga ati ibintu byawe bireke byihorere reka tugende ntabwo mbishaka kumenya ibyawe nanjye mfite ibyanjye tukigendera nyine nta kundi kandi twababwiriza bakabyumva nuko imana yabasha kugenda idukoresha ubwo rero ubwo twagarukaga mu by'ukuri ku munsi wa nyuma ari nawo umunsi wa 10 twari tumazeyo urumva bongera ifite kuvana ku rusumo ikakugeza i Kigali ari ikindi kintu gihambaye ni ibintu biba bitumvikana
ubonye imodoka nk'iyo ngiyo. Barabasha kubona ko Imana mu by'ukuri ikorera abana bayo cyangwa se idukorera mu by'ukuri igihe cyose twe tutabyiteze cyangwa se no mu bintu bitagaragara. Arosha Imana cyane kubera ko Imana mu by'ukuri inzira nyinshi ifite uburyo bwinshi ibasha kudukorera. Rero mu by'agaciro ndetse kuba twicanga turere data duhuje umutima umwe. Hari igihe cyabayeho ubwo abantu mu by'ukuri bicaraga gutya ngo babashe kuzano umwanya mwungunganire ku ijambo ry'Imana, udafate umwanya be ikintu kiri ku mutima we. Hari igihe kirekire cyabayeho ibyo bintu bitabaho. Biriya ari umuntu umwe ya padiri cyangwa se n'abandi n'abatagatifu n'abagomba kureba muri biriya bonyine gusa, hanyuma byaba ngombwa akabatira n'umugongo kubera ko biriya ni ntagatifu, wowe ntabwo utagatifujwe, ntabwo wemerewe kwirebamo. Akagusomera, amara kugusomera nyine nuko hanyuma akavuga ibyo ashaka. Ibyo yavuze ni ibyo nyine, ikintu uzabaza urumva ntabwo uzajya kubaza ngo wabaza iki se, nta kintu ushobora kubaza, ni ngo araguhaye nyine jyana ibyo birenzaho ibindi. Ibyo byaje kubaho ubwo ubutumwa bwiza nyine bw'ibintu byari bitangiye gusobanuka, ariko navuga maze kubona ko ibintu bitangiye gusobanuka, hanyuma noneho biga andi mayeri, noneho biriya bayemerera abantu bakaba bazitunze bakaba bazifite, ariko noneho Satani awazana ubundi buryo bundi bwo kugoreka ibiri muri ya Bibiliya. Mubahagarira akaza akavuga ibyo ashaka nyine akigendera, nubwo wemerewe kureba ariko ntibamubaze se hano kusomye ahangaha haravuga iki. Ibyo ngibyo waba ubibajije ati murarwanya Imana, Imana ntibazwa, ibyo Imana ivuze ni ibyo ngibyo, byakirega ivuye ku Mana. Ibyo rero basogokuruza babikuriyemo, basogokuru babikuriyemo, ba data babikuriyemo, natwe tubikuriyemo. Nacyo kintu navuga cyangije isi, kubera ko hari byinshi byahishwe aha ngaha tigeze babasha kuvumbura gutahura. Navuga ngo ibyo byose ni uburozi nyine, babifata nkaho hari ibintu bizima, babifata gutyo gusa. Niyo mpamvu mw'ino minsi niba ubutumwa bwiza bubwirizwa muzumve kuri radiyo, abapasiteri bari kubwiriza ibyo kuko umuntu avuze nyine ikijambo gutyo ukuntu ahamagara n'icyo, ariko nta kindi kibitera ni bya bintu twakuyemo twese gusa. Niyo mpamvu kugira ngo tubashe kwakira ubutumwa bwiza, kugira ngo tube turahangaha twese nuko twahindutse iki se, ijambo ry'Imana twarifashe nk'ubupfu. Ariko iyo tarifata nk'ubupfu, natwe ku bwacu tubanze duhinduke n'abapfa ahubwo. Ntabwo ijambo tuba twagize gute, tuba twararyakiriye. Niyo mpamvu mu by'ukuri ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kuryakira, kugira ngo turyumve nuko tugomba kumenya ngo ese turi bande mu maso y'Imana. Ese kugira ngo Imana ibashe kudukorera nuko tumeze gute, nuko turi abanyembaraga cyangwa nuko turi abantu bari aho gusa tugize icyo bamaze mu maso yacu. Kugira turyakire nuko twagiye imbere y'Imana tukagenda nyine twumva ko turi babi. Twe twagiye nk'abantu batsinzwe, ntabwo twagiye imbere y'Imana nk'abantu bafite ibyo bakora. Nta nubwo dushobora guhagarara imbere y'Imana tuvuge ngo twagakoze ibingibi. No mu bantu, iyo tugenda mu bantu gutya turi nk'abo, tuba dusa nkabo, ariko ibyiringiro byacu turabifite, biri hehe? Imitima yacu. Ntabwo dutandukaniye n'ab'isi mu bigaragara, nawe ubona ukabona rwose baba batuje kurenza twebwe mu bifatika, ariko ibyiringiro byacu biri hehe? Umutima. Amen. Umutima niwo dufite iki? Niwo dufite ibyiringiro. Icyo nashaka kuvuga ni uko mu by'ukuri ijambo ry'Imana iyo tumaze kuryakira mu mitima yacu tugira imbaraga, tukagira ibyishimo, tukagira umunezero. Ahangaha turi mu itorero, aho buri wese abasha kuvuga ikintu kiri ku mutima we. Jewe aho n'indi ntabwo pasiteri nyine niwe ugomba kujya rero akavuga, nuko tukakira tukigendera. Akubwira ati se ahangaha ko wavuze gutya, hano wabasha kudusobanura uko bimeze? Tuya barwanya Imana. Ibyo nayo bayemo igihe kinini kandi mbabona nyuma ko nakira agakiza, ariko mu by'ukuri nibaza se umudendezo ijambo ry'Imana ridereza muri Kristo n'umudendezo ubwoko ki? Niba njye naramaze kwakira ubutumwa bwiza boka mu mutima wanjye, nabotse umutima, ariko n'ubu hari ibindi bimboshye kandi mboheshwa n'umuntu ku giti cye.
ambeshya cyangwa se abwira ngo ndimo ndakorera Imana cyangwa se umurimo w'Imana. Icyo cyari ikibazo gikomeye cyane. Gusa nakomeje kubitekerezaho bireba nka wese koko Imana ishaka kumbaho ubuzima nk'ubu. Ese koko ubuzima nibwo Imana ishaka cyangwa umuntu ushaka kumbaho ubuzima nk'ubu ahubwo yitwikirije Imana? Zabavuga ubutumwa bwiza ariko se babayeho bate? Afata ubutumwa bwiza yarangiza we akabutwikiraho ikindi kintu, inyungu ze bwite. None ugasanga wowe murakora inyungu ze, wibwira ngo urimo urakora umurimo w'Imana kandi mu by'ukuri afite ikindi kintu kiri ku ruhande utazi ashaka kwishyira gute, ashaka gukora. Sibyo? Rero binabayemo mu gihe cy'imyaka 4 ana n'umuntu ngo gukoresha kugira kwikorera Imana, noneho abona utangiye kusa nk'urambirwa akagukwitana cyitire bavuga ati no uri umushumba pasiteri, hanyuma ahubwo arimo aragusunikira aho ngaho no kugira ngo ujye yakuzirika kugira imbata, noneho w'imbata burundu. Rero ubwo byose nakomeza kugenda mbireba mu by'ukuri habo nigeze mbyishimira, kubera ko rero nkabona mutwara mwene data waho bakiriye ubutumwa bwiza z'agasenga cyumweru afitanye nta kibazo afite. Hakurya witwa ngo pasiteri isamu yarampambiriye yaranzirika, ushobora kuva mu gitondo ukabyuka saa 11 ufite gahunda ukazajyana saa nijoro, ukabyuka saa 11 kubera iki? Imirimo ni myinshi, ngo buri saha hari gahunda imeze gutya. Utabyuka saa 11 ngo imirimo ize gukorwa ntabwo bizo kumva. Ibyo byose akabikwereka akabikora kwereka ko imirimo y'Imana no gukora. Kibazo iyo Mana itemera ko aruhuka n'Imana bwoko ki nakabaho ubwo n'umuntu ushaka kwicara ukabona arimo arasezera n'Imana ishaka ko naho ubuzima nk'ubu. Rero ntabwo byashimishije pasiteri nari munsi mu by'ukuri turaganira, nabonaga n'umwanya munini nkumva ibiganiro ndetse nkabona n'amateraniro kuri YouTube rimwe na rimwe nashikabona. Rero nubwo nazaga aha ngaha bwa mbere zavuze ko naho nyine nicare ndebe wenda wasanga rimwe n'abana abamenye, ariko isanga ari kuri mbese ntabwo no guterana ntabwo ushatse nzabije kubera ko Yesu ndamufite n'ubundi ikibazo mfite, ariko nabishaka ibintu bizanzirika mu buryo ntazi cyangwa se uburyo bw'umva. Ariko iyo wabazaga ati bimeze gute simbyumva, ati iby'Imana nyine uzabyumva ese kubyumva nyine n'umutima bati Imana koko nyine ushobora kubyumva. Rero nshima Imana cyane kubera ko ubwo nageraga ngaha mu by'ukuri nabonye ko atandukanye kuko hari mu itoraho kw'ijambo ry'Imana aho bene data baterana cy'umuntu Imana museke umutima abasha kukivuga. Ikindi kandi cy'umuntu adasobanukiwe mu by'ukuri n'akakibaza tukabona ibitekerezo mu ijambo ry'Imana, ariko niba shika vuga gusa ni ukuhigira Imana yanyu niko navuga, nkagenda mvuga ko icyo mvuze nicyo cy'ukuri, sinzaho ukuri kwanjye kuba kwereye. Kuri rero iki kuri uko twasangira ijambo ry'Imana twese tugabuza imitima bose bagataha mu by'ukuri bageze gute banyuzwe. Kubera ko mu gihe tuba duteranye ariko ugataha ufite urujijo, wabaza umuntu ikibazo akakwihorera akaguca ku ruhande akigendera, ugatahana urujijo kandi waruzanye, aho ngaho hari ikibazo n'ubundi kigize gute gikomeye. Rero mu itorero nuko tubasha kubona nuko hari ubusabane, ariko turebye no mu matorero uko byaga bimeze nuko abantu bose basabanaga kandi babaga bahuje iki, babaga bahuje umutima. Nicyo ijambo ry'Imana tubwira. Rero Imana cyane mu by'ukuri basha kunzana aha ngaha gutera bene data duhuje umutima umwe wogejwe n'amaraso ya Yesu Kristo,
nicyo kiduhurije aha ngaha, nicyo giteranyije aha ngaha, nta n'ikindi twavuga, nta n'ikindi tuzahamya, ni uko twogejwe ibyaha byacu tukabyuzwa kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Rero ndashima Imana cyane impaye kandi nk'aka ngaka no kubasha kugira ngo nubwo nagise nsa n'umutinzi kubera ikibazo cy'imodoka, ariko mu by'ukuri iby'agaciro iyo tumaze kwakira kubw'Imana iterana nk'abera nk'uko ijambo ry'Imana rivuga cyangwa se nk'uko Imana ibidusaba. Rimwe na rimwe hari igihe Satani abadushuka nuko twakira agakiza twumva ko bihagije, waba utitabira amateraniro ukumva nta kibazo, ariko burya nk'umukristo, umuntu wavutse bwa kabiri wagombye kugira ikibazo. Ese Imana niyo idashaka kujya guterana abera cyangwa ngo ni Satani urimo aragushuka? Ntabwo Imana yabwira ngo ntujye guterana abera, ndabeshya se? Ntabwo ari umutima w'Imana. Urumva wagize iryo jwi nk'iryo ngiryo, kumva ko kudaterana, kumva ko nta kibazo muri wowe, icyo ni ikibazo ahubwo gikomeye. Ariko icyo Imana ishaka ni uko duterana n'abera tugahugurana nyine nk'uko ijambo ryayo bivuga. Rero ndashima Imana cyane mu by'ukuri ubwakanya biduhaye kugira ngo tubashe kuganira nk'abera duteranye, mu by'ukuri twishimira tunezererwa agakiza twahawe. Murakoze. Reka ngire icyo mvuga umuyobozi wa gahunda, ngire icyo mvuga mbere yuko dukomeza. Yewe ngo burya hari ikintu kivugwa kikavugwa mu ruhame cyangwa kikabwirwa benshi, ariko hakagira ababyumva neza kurusha abandi. Ibi navuze aha ngaha hari abashobora kuva hano batazi ruhenda batabyumvise neza, ariko ibi ni ibintu bikomeye cyane. Ubundi gukizwa ni ukuvanwa mu buretwa bwa Satani, ukinjira mu mudendezo w'abana. Uko uhindutse umwana w'Imana ubundi ubaye w'umudendezo. Nizo Pawulo avuga ati rero muramenye ntihakagire umuntu ubasubiza mu bubata. Ikintu rero uyu muvandimwe avuze, ndababwiza ukuri, ni ikintu gikomeye cyane. Kubohoka mu mutima, ukumva ko wababariwe, ukumva ko ufite ubugingo buhoraho, ukumva ko uri umwana w'Imana, ukumva ubwoba burashize, ntabwo ukikanga ngo ye baba ejo bizagenda bite. Mu mwuka urakijijwe, ariko noneho ugasigarana ikindi kibazo cyo gukoreshwa. Hari icyo bita niba rimwe gatunambwenge, gatunambwenge igatunambwenge dore by'Uburundi. Oya ni ukuri. None umuntu akaguprofita muri bwa bwana bwawe, bwa butambambuga, umugaragu agatangira kugukoresha iby'uburetwa kandi uri umwana. Ni ukuri, ni iki sinzi, ni ikindi kibazo. Yego wakize urupfu rw'iteka, ariko kandi ngo yugiyeho nanone kugira ngo uzayivemo. Ni ubuntu kabisa. Gucika ingoyi ni ubuntu, kuko uriya umuntu ushaka kukuroga agutega kimukunda. Iyo ushaka gutega imbeba uyitegesha iki? Ubunyobwa, akanyama. Ureba cya kindi kunda nyine, akaba ari cyo ushyiraho agasumu, akantu k'uburozi. Umuntu rero nawe ndababwiza ukuri, Satani ni umuhanga. Abana bimwe bamutuka ngo ni igicucu, ni wapi. Satani ni umuriganya. Umuriganya rero burya ntukamwitiranye n'igicucu. Umuriganya ni umuntu uzi ibintu neza kandi akamenya aho agukanda, aho azi hababaza nyine, akamenya icyo ukunda akaba ari cyo agutegeramo.
Satani ntiyaba azi neza ko wabatuwe ku cyaha noneho ngo aza agushakishiriza mu cyaha cyangwa se mu bikorwa nyine turiya ninza gutya arankubita kabisa. Ariko noneho reka basi mukande mukire mu buretwa bw'ubundi buryo, noneho ukaba imbata y'umuntu mu izina ry'Imana. Noneho nakakwereka uburyo ubwami bw'Imana butwaranira. Urugero, wowe uraryama harya bakubwiraga ngo iki, ngo murajejese gusa Satani se ngo waraceze Satani ngo arakina ngo mwebwe ngo murakina ngo nuze ngo muri veyi y'amasengesho y'amasengesho. Ubwo nyine hano umuntu abwiye agacuho ananiwe nyine atangiye urahungiza se wibwira ko Satani wahungiza kanguka ajya ku mavi ugasanga uheze umwuka barakunize kaze upfiriye mu gakiza. Babyita rero ngo gupfira muri Nyagasani. Ugapfira muri Nyagasani kandi vrema bitari bikwiye. Ubu rero ni ubundi buretwa, ni ubundi buryo umwanzi akoresha kugira ngo abana b'Imana ababuze wa mudendezo w'abana nyine. Ariko uzi umuntu ugupangira akazi akagupangira n'amaversi cyangwa n'amashapitire ugomba gusoma ku munsi muri Bibiliya. Ababwiye muri make kuva saa 11 za mu gatondo kugeza saa 4 z'ijoro. Aho ngaho nta saha yo kuruhuka irimo, uraruhuka nyuma ya saa 4 z'ijoro. Ariko kuva saa 11 kugeza saa 4 z'ijoro hari gahunda zipanze. Kuva saa 11 kugeza saa 12 n'igice twibature. Kuva saa 12 n'igice kugeza saa 2 n'igice urakoropa muri toilette cyangwa se uratema ibyatsi mu mbuga. Kuva saa 2 n'igice kugeza saa 3 uranywa ka cyayi na taratini imwe y'umugati we. Kuva saa 3 kugeza saa 4 urasoma ibice bingahe bya Bibiliya. Kuva saa 4 kugeza saa 6 urigisha urubyiruko computer cyangwa se Icyongereza cyangwa kuko hari akazi kenshi. Kuva saa 6 kugeza saa 7 kugeza saa 9 nanone uraba uri muri ibi ikindi cyiciro cyayigiye. Kuva saa 9 kugeza saa 11 haraba harandi materaniro bimeze gutya na gutya. Kuva saa 11 kugeza saa 1 haraba hari ibingibi. Kuva saa 1 kugeza saa 2 harimo kurya. Saa 2 urasubira muri Bibiliya usoma ibindi bice bingi. Saa 3 kugeza saa 4 ibyo kandi tuvuze ntabwo ari ibya none n'ejo gusa, ni ibintu bihoraho n'ubuzima. Uzibeshe rero ubunyize cyangwa se ngo nguye agacuho reka saa 7 njyanamo gakeya nzuge saa 8 baragucyaha barakwereka uburyo w'uru wa kamere. Uburyo wa kamere utazi kurwana intambara y'umwuka n'iki. Ndababwiza ukuri ibi bintu umuntu utarabibayeho ntabwo ashobora kubyumva. Ariko niba hari ubuzima bubishye bubaho nubwo ngubu kandi bwitwa ko bukozwe mu izina ry'Imana, iyi Bibiliya iraryoha iyo uyisoma nyine wumva ko hari mwishurirwa uri gukuramo. Ariko iyo babigutegetse ngo soma Bibiliya nitizi bitwa nuko bagukubita inkoni nk'eshanu ariko ukaryama tije ndabona umuyobozi wa gahunda acomotse. None se bigabo araza mu kanya Eric
abanje ukatunyuzamo akantu we ntacyo umwuka akubwira pe ufite indirimbo aheza ufite indirimbo Olivier ngwino ngwino wa mumisiyoneri wabuze ndasuza itorero mu izina rya Yesu Kristo. Nishimiye kubana namwe hashize hafi y'amezi 8 hafi ahari. Nari nagiye hakurya y'amazi magari hari nigomba amazi magari igihe ndaza nongera ndagenda mu rugendo rw'akazi. Nageze hano kwa gatanu ariko tuba turi kumwe hamwe n'ikoranabuhanga. Gendo umeze neza. Ejo nakurikiye ikiganiro harya wavuze ngo ubwoko bune ubujura bune. Ni ukuri nk'uko twabivugaga nyine Satani ni umukozi w'umuhanga kugira ngo abantu bazasobanukirwe ubutumwa bwiza biragoye. Hano nyine badufatisha nyine kuvuga ngo nta kazi ubukene kaza nyine kuko pasiteri abivuga utarabaye mu idini ngo ariruhire ntabwo yamenya iby'uwo musoro ariko benshi hagati yacu nabibaye. Ariko hariya narindi hariya muri Amerika ni ukuvuga ngo naho Satani afite uburyo yapanze uvuga ngo mu gihe amadini abantu ntabwo benshi ntibaterana amajoro ahari ushobora ntabwo ari nkanga tubura n'uburyo duterana ahubwo hariya uvuga ngo ushobora kuvuga niba umwe barangije nko kwa Gitwaza nawe uraza nawe ukinjira byo barabigenza nawe ugakoresha amateraniro ntabwo babyanga ni ukuvuga ngo biremewe. Ntabwo waza ubwire pasiteri nanjye ndashaka kujya nkoresha iteraniro ryanjye aryanye kubera we niba baraza mbere ya saa sita nawe byo barabyemera uretse ko abantu ntabwo baboneka nyine bizubira aho ngaho ni menshi cyane. Nkibaza se ninde ubyuba nabaza aho ngaho bakambwira ngo leta yo ibishyiramo n'amafaranga uvuga ngo ni imishinga nk'iyindi leta irabifinansa pasiteri nyine yikorera umushinga bakarya amafaranga ya leta ariko ukareba abantu ntibajyamo nk'uko hano wenda twebwe tujya mu madini tugapfiramo. Bo ntabwo abantu ntabwo nyine Satani yakoze system iyo ugiye no nava aho nagiye gerageza kujya nk'ayo madini ntabarokore nyine ntababaha abayiterana ugasanga ari benshi ariko bigitangaje nibajije wenda namwe mwafasha n'ikibazo nabaza namwe mukamusubiza usanga hariya nyine abantu barakubwira ngo iri ni bo baryita itorero nyine nk'uko na hano bakandika ahantu hose ngo Eglise de Jesus Christ, Church of Christ. Ukibaza se noneho barakubwira ngo iri ni ry'abahomosexual nibyo hariya babita abatinganyi. Ni iby'abatinganyi hariya nyine ubona ari ibintu bisanzwe abantu babaho ubuzima ukayoberwa niba ari inyamaswa ukayoberwa niba ari abantu batekereza mbese iyo hageze ubona ibintu utarabona uvuga ngo bo bya bindi tubona nk'amahano bo n'ubuzima busanzwe ubuzima busanzwe mu nzira aho ugenda hose ubona nyine umugabo n'umugabo ukabibona nyine ngo ni umugore n'umugabo umukobwa cyangwa umugore na n'undi mugore ukabona bo babigize umuco mu gihe twebwe rero wenda ibyo tubona ari ibidashoboka hano iwacu mu muco mwiza. None nkibaza nkavuga se abantu bavuga ngo n'abatinganyi kandi bafite idini kandi ryanditseho ngo idini rya Yesu Kristo nkibaza uzabazwe ikibazo nanjye munsubize mubwire uvuga ngo biremewe
biremewe, baremerewe gukora ibyo byose bashaka, ni uburenganzira, ariko hose handitse ngo Yesu Kristo. Ni abakristo babishyira mu muco, ariko n'ubwo buzima bundi aremewe. Ukareba nyine nk'uko pasiteri abivuga ngo Satani n'umukozi w'umuhanga, hari ubona abantu benshi barabaswe n'ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge biri ku rwego rwo hejuru cyane. Ni ukuvuga ngo abantu babaho ubuzima butandukanye n'ubwacu. Niba navuga ngo ni umurengwe, niba navuga ngo ni igisimbizi, ariko urebye ubuzima sosiyete yaho ubona ko ari sosiyete yasenyutse. Noneho nkibaza nkavuga se none abapasiteri baha cyangwa abahanuzi ko birirwa barya abantu amafaranga ngo naha hantu bagiye kubohereza, kandi bona abantu bahaga nabo barashize ni abakozi b'inda nyine, ubwo bumva ko babajyanye mu ijuru ryiza. Ubwo navuga ngo ni ikibazo nanjye nabase abo batinganye byemewe bafite idini. Hari indi madini usanga mu idini rya Scientology, ntabwo zijya Scientology mu Kinyarwanda, Shigiye ku bwenge ku bwenge nyine. Hari ubwoko bwinshi bw'amadini, ugasanga ko ubutumwa bwiza buri kure cyane, buri kure cyane. Hari abo ngerageza kuganira nabo, ni hano abantu basizwe urugamba mu Rwanda, uvuga ngo ubutumwa bwiza bwaragoretswe kuva kera. Uvuga ngo Satani nyine yakoze system uburyo cyo kugira ngo abantu bazikure mu yongoyi, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Naho ubundi nari mbafungiye, nakurikira n'undi mwene data Bigabo, nabonye amafoto ariko nagira ngo ntabwo aba hano, ariko nishimiye kubana nawe nakurikiraga kuri group. Abashimira igihe cyose twari turi kumwe, ariko ubutumwa bwiza hamwe n'ikoranabuhanga nabo. ukoze cyane Olivier. Niko twarabatuwe cyangwa ntiturabatuwe? Twarabatuwe. Turirimbe rero. Tushimire
kugira amahoro y'Imana natwe. Ukuri twavuga ngo ntabwo tuziranye twaba ari ubwirengagiza kuko kumenyana niba ari ubona uyu muhungu w'umunyarwanda wo hano bahagaze imbere twaba turaba kugira ibibazo. Kumenyana kwacu ni kuriya dusanganywe, kuriya mucyo watumurikiye ugasanga turi umwe muri Kristo. Data wabikoze ahabwa icyubahiro mu mitima yacu twese. Haleluya. Kubera umunezero mwinshi rero sinzi umuntu tubasha kubikora, ariko ntacyo abishobozwa. Nejejwe no kuba hagati y'iri teraniro ry'abera. Nashitse hano i Kigali kuwa kane, kuko umusigaye we hariya i Kampala. Nashitse kuwa kane mu gitondo, habaye kuwa gatanu mbonana na bamwe muri mwe, tugira ibihe byiza cyane. Bari turaha mu mujyi turanezeranwa dusangira iby'ubuntu buhagaze mu gihe cya none. Haleluya. Amen. None abatoto babasha kubona kuba pasiteri, banezerewe cyane kwirirwa mu iteraniro. Muri ukuye mu nzozi niyo nari nsanzwe muzi. Abanyarwanda barabuze mu mutsindi abantu icyo babaye, kubera nyine urukumbuzi rw'ubwuzu bwo kumva nababona naryamaga bakaba ndose pasiteri asohozanye. Ariko kuko nari muzi mu mafoto ubona narotaga nyine n'ubu. Imana ishimwe rero yatuboranishije, twakoze ikiganiro cyiza hariya, imitima yacu yungutse, twanezerewe cyane. Kuwa gatanu twaraganiriye ngasa nk'ukura ikintu kivaho, kandi ubwo buhamya ntabwo nababwiye bene data, ariko nabo bagomba aho twari kumwe, kuko sibona Kristo uri muri bo. Nakuweho ikintu ntazi kubwe kivaho, yanyekamo kugira ngo uzi gusobanukirwa neza bitakiri mu bwijiji, bitakiri mu mwijima, ikintu wari usa n'uzi imyaka ingana itya. Ubushize twateraniye hano ari kuwa kane, bamwe muri mwebwe ntibari bahari, ubwo naherutse nangaha. Babwira ukuntu nari nsanzwe ndi umunyedini kuva mu bwana, kuva mu myaka 10 nari wa muntu uvuga mu ndimi amasaha. Bumva rero aravuze pasiteri ati hari abashobora kutumva ibyo mwene data wavuze, hari abashobora kutabyumva, ariko umunyedini mwiza arabyumva. Ngira ngo muri mwese nta wabisha kuba umunyedini mwiza. Nari umunyedini urumva kuva mu myaka 10, geza ngize uruhara. Nari umunyedini mwiza, ariko waho ndi bashaka bikosa bakariko. Naho rero bwasanze mu gukiranuka kw'idini. Ntabwo bwasanze mu rumogi cyangwa mu nzoga ya n'ubw'Imana, bwasanze mu byo bene data bakomeje ngo nibyo byiza, banga ko bisenyuka. Ibyo abantu barwanira uyu munsi wa none banga ko bisenyuka, ntabwo bandusha kuyibamo pepepe, nta n'uwambeshye. Yaba mukuru muto cyangwa mutoya, byose kuko nabiciyemo, imyaka mike mfite byose nabiciyemo. Nabaye wa munyamasengesho w'umuriro, nabaye wa muririmbyi uhagarara imbere abantu, nabaye umucuranzi wa gitari mwiza, nabaye wa muvuga mutwika nyine umuriro bwawe. Ni ukuvuga ngo ibintu byose nabikoze neza mu idini, nta wabibeshyamo. Kabisa ntacyo. Niba ari ugusenga wiyiriza, hari igihe nageraga aha ari ntangiye kubibwira pasiteri, mama umbyara agatuma kuba akantumaho inshuti zanjye, ugende mu
muterete murebe uko umwana arye, umwana araza kumvana kubera kutarya. Ubwo buzima nabubayemo, ngasenga nkicara mu cyumba keretse nyirizo wabimenyaga wandije icyumba, haba n'amazi yo mu ruzi ntabwo nayanywaga. Umunsi umwe, 2, 3, 4, 5, 6 mwicaye ahantu nagusha. Ubwo buzima nabubayemo. Niba ari gukiranuka mu cyacu, nari umukiranutsi wawe utarenganyije n'igikwa. Niba ari ukurinda akanwa kuvuga nabi, nari wa wundi batangiraga kuvuga nk'umuntu wakoze amakosa kandi bene data abanyamasengesho aho twari turi. Ngasa n'ugeze hanze ahangaha kugira ngo usange icyo kiganiro cyagize gute cyarangiye, haza kubaho umugayo wo kuvuga umuntu. Nari umunyedini muvuga ariko wa mugani w'idini ngo muvuge muvuga ariko wa wundi mwiza uzira inenge. Ibi ngibi mwabyumva cyane wenda mubashije nk'abantu twabana. Nari wa wundi bigiragaho urugero. Urumva ahantu hakomeye Imana yanguye, hariho abanyedini bifuza kugera. Ndababara cyane iyo mbona bahirimbanira kugera aho nageze, nagera ubuntu bw'Imana bukahansanga bukankurayo, none duhura nabo bajyayo ngenga urugero. Rero nkababazwa nubwo bashize mu mwete mwinshi cyane. Abati uburyo umuje niyo mvuye, wababwira amakuru ati wacanganikiwe twirukangaga ngo tugufate, kuko wendaga kurangiza urugendo, wendaga kugera iyo ujya, koko Satani arakuvangiraga. Nizo ntambara twagiye tugira rero bisanzwe, ariko Imana ishimwe yadukomereje ubwo tukaba tuhagaze mu gihe cyane. Hanyuma rero twaciyemo agahe ko kubura bene data, ukaba nyine ikibwa, ukaba nk'umuntu umwe mu isi, ukumva ahantu. None ubona abantu n'abaca bangana mwe, hari igihe mutekereza mu bibageye uri njyewe mbona muri u Rwanda bari bagiraho imyaka 2, 3 nta muntu n'umwe wari wabona umuntu w'urugero. Tekereza rero kugera aho ngaho, nuko kugira nka madamu yarambwira ariko rero ibyo uvuga ndayumva ari byo, ariko nabona ukuntu nta wundi kavuga ngo byose wanzira ati waba warayobye nta wamenya. Ati n'impamvu atari ko kandi umutima ukumva n'ibyo, atari ko nahindukira ndabona aho tubayemo kavuga ko ariko se ko nta wundi. Ubu rero nabwo pastor ntabakunda urukundo rwa rundi rukomeye kandi surwa mu mwuka cyane. Ni nko kumva ko hari abantu bahuje n'umugabo we none hatakiri wenyine. Imana ihimbazwe yaduhuje mu buryo butangaje, tugahurira muri sahabu twahuriye muri Kristo. Haleluya. Ntabwo mwaba muri Kristo ngo mureke kubonana ku mubiri. Igikomeye ni kiriya cyabaye. Amen. Ubundi izi byose ni ingaruka za kiriya cyabaye. Natahimbaza ukuntu byinshi cyane. Haleluya. Amadini n'ubu twe turacayarimo, ariko ntituyarimo atuziritse. Oya, tuyarimo tubishaka. Kandi barabizi ko tuyarimo tutarabaye. Icyo bakizi neza nibyo nabwira umushumba. Ariko kandi kiriya kiziriko, iriya ngoyi itumiriye nabi ku ruhande rumwe n'urundi. Batuzirikisha turiya we kugira ngo tumukoreshe cyane tugere ku nyungu zacu. Si ikindi biroroshye no kumutumira mwivuga buto, ariko ntacyo ubu nyine barabizi ko tubanye tuziranye. Imana y'ubwacu rero ibigenda ikura abantu ubutoshye. Usome muri uru rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 2. Kugira
ingeso cyangwa akamenyero ko gusoma ahantu n'iki giti cyo gifite imirongo mike cyane, gifite imirongo 16 yonyine. Ndumva twahisoma ariko tukavugamo bukeya kuko ntabwo ushobora gusobanura imirongo 16 byashoboka. Dusome igice cya kabiri cyose ngo gifite imirongo mikeya ntawe birambira, tugasobanuramo wenda uhereye ku 12 niho tuza gusobanura aho cyakora n'ahandi hose ushobozwa. Nicyo gituma bene data ubwo nazaga iwanyu ntaje ndi umuhanga n'iryoza yo kuvuga cyangwa mfite ubwenge buhebuje babwira ibihamya by'Imana, kuko nagambiriye kutagira ikindi bamenyesha keretse Yesu Kristo, ari we Yesu Kristo w'abantu. Nabanaga namwe mfite intege nke ntinya mbina umushyitsi mwinshi, n'ibyo navugaga nkabwiriza byari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ahubwo byari ibigaragaza umwuka n'imbaraga, kugira ngo kwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'abantu, ahubwo mu mbaraga z'Imana. Icyakora ubwenge tubuvuga mu batangarijwe rwose, ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe cyangwa ubw'abatware b'iki gihe, ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, ari bwo bwenge bwahishwe Imana yarenganije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Abatware b'iki gihe ntababumenya, kuko iyo babumenya ntibaba barabambye umwami w'icyubahiro. Ariko nk'uko byanditswe, iby'ijisho bitigeze kureba n'iby'ugutwi bitigeze kumva, bitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya iby'undi atekereza keretse umwuka wawe murimo, n'iby'Imana niko biri, ntawabimenya keretse umwuka wayo. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'isi, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana, kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye. Ari byo tuvuga, ariko ntitubivugisha amagambo akomoka mu bwenge bw'abantu, ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka, dusobanuza iby'umwuka ari. Ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana, kuko ari ubupfu kuri we, kandi akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara bwe ntawumurondora. Mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Haleluya. Imana ihimbazwe. Atahimbaza cyane yo gukomeza urukundo rw'Imana rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo. Ujya kumva nta muntu ujya wumva igitandukanye n'ikimuri. Ntimukagaye abantu ngo mukabye. No kubona ntawe ubona igitandukanye ikimuri. Iyo umuntu afite ubwoba abona ibimuteye ubwoba umanywa saa sita. Iyo umuntu ariko ashakisha arambagiza abageni, abo n'abakecuru abona nawe. Umuntu yaba ashaka kugura imodoka ibanyuzeho yose ngo mayibonye ngo yabenze ngo umwe ngo nguyu wimwe yirabura ngo mwabonye kugira ngo iyi we ntayo mwabonye, icyo akora kuko ari byo bimurimo nicyo abona cyo ugura ikibanza atariko ahase ni nka metero kare ati ni nka metero zingahe, ati ni nka hegitari zingahe, ariko ahangaha rero ati hafite akabazo gatoya, ati imivu yose niho yazimiye. Ibyo byose uzarebe iyo wasuye umubyeyi ashobora kukubwira amakuru y'abana agahera ku muto akageza ku mukuru, ukarambirwa. We ntabazi ko yavuze ibintu birambiranye, kuko ari byo bimwuzuye, ibyo agomba kugira gute. Ubwo rero nicyo gituma
imana kubwo gushaka kwayo yaduhaye umwuka utari uw'isi, kuko umwuka w'isi ubona isi. Ntukagaye abantu rero ngo babonye imodoka, amaviza, abagore n'abagabo n'abana hariya, ni wo mwuka bafite, ntabwo babona igitandukanye n'ikibarimo. Ubwo rero kumenya umuntu biroroshye. Umuntu asa n'icyo atekereza, umuntu asa n'icyo avuga, kandi icyo utekereza nicyo uvuga, kandi hari aho kiba gikomotse. Wenda kugira ngo byumvikane cyane, burya umuntu n'icyazi ni urugero rusanzwe, kandi umuntu azi icyo yumvise, kandi umuntu yumvise icyo yabwiwe, ariko kandi hari uwakimubwiye. Urumva inkomoko rero ije kugaragara hano mu muntu, ariko irahari. Umuntu asa n'icyo azi, umuntu azi icyo yamenye, umuntu azi icyo yabwiwe, umuntu yabwiwe icyo yumvise, umuntu yumvise hari uwakimubwiye. Turi kumwe? Yesu yigisha abigishwa be yariho abahindura kuba abigishwa be nyakuri. Kuba umwigishwa rero nyakuri wa Yesu Kristo ni gusa n'ibyo wamwumvanye yakwigishije. Inkomoko rero ikaba nde? Yesu Kristo. Ubwo yakwigisha ibimwuzuye, nawe wabaye nkawe. Ubwo rero ikitari Kristo Yesu, hari undi mwuka rero utava mu ijuru, witwa ngo ni umwuka w'isi. Uwo nguwo rero siko twahawe. Hashimwe Imana yaduhaye umwuka umaze kuva mu ijuru. Haleluya. Ukatumenyesha ibyo yaduhereye ubu. Ariko umwuka w'isi umenyesha nanone abantu ibyo bahawe, haba ku buntu cyangwa ku biguru. Ubwo rero hari imyuka ibiri ikorera mu bantu babiri, imenyesha abantu ibintu bibiri. Inyuma y'ikintu cyose akenshi burya rero igiteka haba hari umwuka runaka ukitwikiriye cyangwa ukorera muri icyo. Umwuka w'isi ufite ibintu byinshi, ufite ubwenge bw'isi, aribyo bya bindi bakubwiye ngo ni idini irihe papa. Ubwo rero uwo mwuka w'isi harimo ubwenge bw'isi, bagomba kugira iryo dini kabisa, bafite ishingiro kuko niwo mwuka ubari. Umwuka w'isi urimo n'umwuka w'ubwoko, urimo n'umwuka w'imiryango, sibyo? Mubona abantu bapfa ngo ni abatwa, ni abahutu, ni abatutsi, ntimugatere ngo ni umwuka umaze kuva mu ijuru. Ujye uhita umenya ngo wasogongeye ku mwuka w'isi. Turi kumwe? Mu Bugande, yewe n'aha i Kigali, hari itorero ngo ry'abantu bavuye Uganda. Uwo ni umwuka w'akarere, kandi uwo nguwo ni umwuka w'isi. Hari itorero ry'abantu bavuye Murenge, uwo ni umwuka w'akarere, kandi uwo nguwo ntumara kuva mu umwuka w'isi. Hari itorero ry'abantu bavuye i Burundi cyane, sinjya mu amatorero yawe mwe byagenze gute? Ubwo tubarewe. Okay, hari itorero ry'abantu bavuye i Burundi. Ndabarahiye icyo ni ikimenyetso gihagije ko riri nyuma y'umwuka w'isi. Turi kumwe? Hari amatorero y'abatutsi kubera ko umuyobozi ari umututsi, hari amatorero y'abahutu kubera ko umuyobozi ari umuhutu,
hari itorero ry'abatwa kubera ko umuyobozi ari ibyo byose ni umugabane w'umwuka w'isi, ariko si we twahawe. Muri Kristo nta muyuda, nta mugiriki, nta mbata, nta umudendezo, nta mutwa, nta mututsi, nta mutwa, nta muhutu, nta mugore, nta mugabo, sibyo? Imana ishimwe rero ko twebweho tutahawe ku mwuka, twebweho burya ni abantu bake. Pawulo ahora avuga ngo twebweho, ni ukuvuga ngo abandi bose siko bameze, ariko twebweho, iri tsinda ryagiriwe twebweho, abatakimeze nk'abandi muri rusange. Hari icyo Imana yakoze kugira ngo twe gukomeza kumera uko twari dusanzwe tumeze, yagikoreye muri Kristo Yesu. Haleluya. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka ahubwo twahawe uwo mwuka umanuka uva utumenyesha iby'Imana yaduhereye ubuntu. Ibyo ni ibihe. Haleluya. Haleluya. Ibyo ni ibihe. Ibyo Imana yaduhereye ubuntu ni ibyuzuye umwana wa Haleluya. Haleluya. Kandi ibyuzuye umwana wayo ni umwuzuro w'ubumana. Ni ukuvuga ngo ni umwuka utumenyesha ukuntu Imana yatwihaye. Sasa mikoro iginanira rimwe na rimwe. Reka nikomeze. Reka nikomeze samahane, reka gire display y'abakoroso. Be mu muriro wa Pentecote. Imana nta kintu yaduhaye na kimwe. Imana ntacyo yaduhaye na kimwe, yaratwihaye. Mwumva agaciro umuntu yahawe, mwumva icyo umuntu ariko yirengagiza ngo cyiswe inzaduka, nk'ubwo batavuze viza n'abagore n'abagabo n'inda zaje cyangwa n'izasubiyeyo. Mukuri urabona abantu bato bafite amasezerano ngo bazabyiho. Abantu banini bafite amasezerano ngo bazana. Mwumve icyo abantu bagereranya n'Imana yavuze. Birababaje cyane. Bravo. Birababaje cyane. Imana ntacyo yaduhaye kubera urukundo rwinshi, yaratwihaye. Nta Imana yaha umuntu, Imana yihaye umuntu kugira ngo Imana ihinduke cyo, kuko icyo umuntu yari yarabuze ni kimwe gusa, ni Imana, naho ibindi byose byari bihari. Yes. Urukundo rwinshi ruratwiha, Imana iratwiha. None turiko turanga ngo igirayo ndashaka inda, igirayo ndashaka kunanuka, kandi ngo haleluya. Imana izindi kutabara. Arakodiyo umukobwa umwe yanugishije ejo bundi n'umudamu. Umukobwa niko hari Uganda dukoze kubivuga, badamu bose batoye tubita abakobwa. Iyo mvuye icyo kinyarwanda cyahari, ariko ni icyo n'abasogokuru bahoranyira. Hano ushaka audio kase yohereza musaza we ngo mwana wanjye, ngo ubukene bw'isaha buranyishe, ngo ubukene bw'isaha ngo buranyishe. N'abantu b'inshuti zaje aba noneho ukumva umusaza, uwo mwana ari hehe? Umusaza ari hehe? Mu Minembwe muri Kongo. Atanga icyifuzo ngo mwana we asubira mu ifura ye. Mwana wa ubukene bw'isaha ngo bumere nabi, ubukene bw'isaha. Ngo none icyo kibazo ngo mukige, ngo mumenye uko muri bukigenza. Isaha iyo kuko umuntu ari waranga kwakira Imana yamwihaye ngo akeneye isaha.
n'urugero sibyo zivuze uwo musaza ko adakeneye imana n'urugero mbega ibitubuza kwakira impano y'ubuntu ni ibintu bishira byanga bikunda. Murabona ibi bintu byose mwambaye uhereye ku masaha n'amashati meza n'amakote meza n'inkweto nziza byose ubyangu bikunde n'icukiro ry'ejo. Ubu ibicukiro ryose mubona uyu munsi ni ibyiza by'ejo hashize. Ni ukuvuga ngo ibi byiza bya none twambaye n'icukiro ry'ejo hazaza. Ubu rero uhakuruye kwihuta n'icukiro twambaye icukiro. Bishatse kuvuga ngo mwumve ibintu twaguranye Imana irata yaturemye. Twayiguranye ibitoya hanyuma y'ibindi kubera umwuka w'isi waduhumye amaso ngo tutamenye Imana. Ariko Imana ishimwe yakananiye iyo mbaraga, iyo yahoze idutwaje igitugu, iyo yahoze iduhuma amaso kugira ngo tubashe guhumuka tubone uko kuri. Uyu mwuka rero ni Kristo uri muri twe. Haleluya. Niwe utuma dusigaye tubona ibyo abandi batabona. Hariya kwitumi yatubwiye ngo nguko byanditswe ngo iby'ijisho ritari ryabona, iby'ugutwi kutari iby'umutima w'umuntu utari watekereza, nibyo Imana yabikiye abari mwagushize. Atereka warakerewe iyo uza kuza hakiri kare cyane twaguhamagaraga musaza wacu ntabaye yapfuye. Nije kuzuka n'ubugiri ati turabizi ko muri kiriya gihe hazazuka. Yesu amaze kubabwira ko ari we bugingo kandi ko ari we kuzuka, ariko babishize mu gihe kizaza. Ntibizera igihe barimo Imana yakoreyemo ikirenze icyo batekereza. Haleluya. Yaje gusohoza iby'Imana yasezeranyije, yaje gusohoza iby'Imana iha abantu. Hanyuma baranga ko muri icyo gihe bidashoboka ngo kuko amaze kane ngo yaraboze. None se inyuma iminsi ine niyo myinshi kuruta ku myaka 100 iri imbere azazukiramo. Yesu araje arizwa nuko abantu batizera. Abantu banga kumva ko Yesu hari icyo yahishuye ngo mwizamuye cyane mwishizeho ngo yego ibyo bizaba. Uzi ko abantu bahayishura agaciro kuruta nyiraryo. Ndabarayi abantu bavaloriza ijuru kuruta Kristo. Yebawe ariko nyabara nuko umwubatsi ari we ugira icyubahiro kuruta inzu. Kristo rero yarahishutse niwe bugingo bwacu. Kristo rero niwe mwuka wamanutse uva ku Mana uza guhishura Imana muri twe, uza guhishura amabanga ndetse ngo n'amayoberane y'Imana. Hanyuma twavuga icyuzuye mu Kristo bakavuga ngo twigereranije. Ngo yego bose bashatse kuvuga ngo ibyo nk'uko bizabaho. Indirimbo numvaga abantu bitwa bararume baririmbaga bagendaga kuri iyo ngiyo by'amasa atarabona muri Rukaka bavuga nibo bapande ko kubera ko bavuze iby'igihe kizaza, ariko idini ryanga kubwirwa ukuri kw'Imana yashuye ubu muri ibi bihe byaza. Imana ishimwe rero ko tutari mu bigani yahiye. Haleluya. Imana ishimwe ko Kanani itakira isezerano, ahubwo turiho turahumeka umwuka, yego tukararikana tukirirukana, yego yego kabisa. Haleluya. Petero aje kuvuga ari mu gice kwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cya mbere umurongo wa 16 haravuga ngo burya ntitwakurikije imigani yahimbwe n'ubwenge ubwo twabamenyeshaga imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo no kuzaza kwe, ahubwo twiboneye n'amaso yacu icyubahiro cye gikomeye kuko yahawe n'Imana data wa twese ishimwe n'icyubahiro. Ubwijwi ryavugiraga mu bwiza bukomeye cyane rimubwira riti ngo uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira. Iryo jwi twaryumvise rivugira mu ijuru ubwo twari kumwe nawe muri wa musozi mukuru. Imana ishimwe ko ibi tuvuga atari imigani, ahubwo turavuga ibitukuzo.
biri muri uriya mwuka twaha umanuka uva ku Mana, kandi uwo mwuka ni Kristo uri muri twebwe. Imana ishimwe ko dusigaye twumva Imana, Imana ishimwe ko dusigaye tubona Kristo, Imana ishimwe ko dusigaye dufite gutekereza kwa Kristo. Haleluya, haleluya. Abantu rero bakunze kwibaza ngo ese koko byaba ari amagambo y'abantu, ubwo se tubumwe dute na Kristo? Ariko se uri umute w'ubundi ngo na Satani wari wamubona? Sinzi impamvu abantu bemera Satani cyane kuruta ukuri. Umuntu yumva ari umwe na Satani ngo mubabare nyine ngo Satani yangerageje ngo yanteje mu bitekerezo bibi ngo ndasambane, ariko kumva ko Kristo yamuhaye gutekereza kwe abantu bakumva biri kure cyane. Muzi impamvu? N'uriya mutima wa kamere utaba hafi y'Imana, bakoreye Imana iteka ryose. Uwo ni w'Imana yadukije rero, kuko Imana ntiyari ikwiriye gufata vino nshya ngo yisuke mu mifuka ishaje, byari gushoboka. Imana ishimwe rero ko yabanje gusenya umutima wari ucumbikiye umwuka w'isi kuko umusaraba wa Kristo, kugira ngo tubone uko duhabwa umutima mushya ucumbikiye Imana. Anaho bisigaye bigorera abantu babwirwa iby'Imana bakumva na kamere nabo ngo bariko barabwirwa iby'Imana. Nta mutima wa kamere ushobora kubwirwa ijambo ry'Imana, uwumvana umwuka wawo w'isi. Bavuga ibitangaza abantu bakabona amashati n'ibitenge, nta kundi nuko umutima wa kamere wivanze mu bitari ibyawo. Abana b'Imana nibo babwirwa igitangaza. None nawe wa kamere uraje urabona ibitangaza by'iwanyu nyine, nta mashati n'inkweto n'impeta n'amasaha, haleluya, n'ibyo ibibanza n'ibindi. N'abana b'Imana babwirwa, ntabwo ari abana ba kamere. Amina. Muraho neza? Bavuga umunezero, abana ba kamere bagahita bawurema rero ngo shyiramo tunezero, turanga ngo tunezere. Kandi abana b'Imana bo baririmba kubera ko bamaze kunezera. Aba kamere nabo bagahita bumva ko umunezero bavuze, bagahita bawushakisha, bakawugura, bakawushaka, bakawuhanga, bakawuhimba. Ngo fata ya noti imwe tuzamura tukaja mu mwuka. Umunezero wabo turuka hehe? Muri noti. Ariko umunezero w'abana b'Imana ni Kristo ubwiwe, kuko tuzababwira ngo yane bitandukanye na Kristo. Umunezero wabo ni ikimenyetso cy'undi mwuka. Ibiri iravuga ngo unezerewe nagira ate? None abana ba kamere basigaye bavuga ngo ni muri ribe tuneze. Urumva rero kamere igomba kumva ubutumwa bwiza uko iteye, ariko rero ntabwo ubutumwa bwiza bubwirwa kamere, ahubwo ubutumwa bwiza bubwirwa kamere ni ukuyica. Ubutumwa bwiza bubwirwa kamere ni ugufa kwayo, nta butumwa bwiza butari ubwo. Hanyuma rero yamara gukwepa urupfu ikaja guhengereza ngo yumve iby'Imana iri kubwira abana, no bagahindura umunezero. Bavuga umunezero bakawushaka, bakawura, bakawuhimba. Bavuga icyubahiro bakakibura, bakaza kugihimba. Akavuga ati sasa nimugikure hasi tukiduze urugero. Aho bakishakamwo bakibura, kuko Kristo niwe cyubahiro. Yego, ndabarahiye uzababwira ngo hari ikindi cyubahiro azaba yitagariza. Erega kugira icyubahiro ni ukubana na nyiri icyubahiro gusa. Mbonanye gusa n'umusozi ufite inyenyeri hano babyarangiye nawe nabaye umunyacyubahiro, ngo burya muraziranye. Abana vuba ahangaha vuga ngo 92 aho ngaho. Ubwo rero bawushatse nyine nawe gukomera. Ubwo rero icyubahiro cyabura kuko nta munyacyubahiro ubayo, bakagihimba. Bakareba sasa
hanze aha ngaho umunyacyubahiro atwazwa ibitabo, hanze aha ngaho umunyacyubahiro atwikirwa umutaka, hanze aha ngaho umunyacyubahiro bamukingurira umuryango w'imodoka. Noneho ukabona rero ba apotre turahageze, umuntu wese akiyo. Nyamara Yesu Kristo ubwiwe ntiyigeze amenyekana ko atandukanye n'abigishwa. Yuda yaravuze ati ntimwamumenyereye, ni umuturage nk'abandi, ati nimubona uwo nsomye ntabwo mwamumenye, nta kimenyetso cy'umusaraba muremure, cy'ingofero, nta kimenyetso. Cyakora nimusoma mumenye ko ari ubu. Rero umuturage kimwe na ba Petero bakavuga ngo n'Imana yadushyize hejuru ngo haleluya. Mugiye uwo mubona uyu nguyu ngo nimuvuge ngo binari ngo niba ari nta shari mufite, niba ari nta shari muvuge ngo binari. Uyu nguyu ngo nigeze kubaho nta n'akamabiri, ariko ngo ubu ngubu ndakubwiza ukuri w'inkweto mpera ku wa mbere nkageza ku wundi wa mbere w'ukwezi gutaha zitari zambaye, ngo vuga ngo binari. Urumva icyubahiro cyashakiwe mu myenda umuntu yaguze amafaranga yo muri kofi, nubwo ntakibayo aho kitari kirashakishwa. Yego Petero yigeze kubwira ijambo abagore ati sasa kurimba kwanyu ntimugushakire mu batizi, mugushakire aho abizera bagushakira. Uzaye muzi kose abantu bakunze duhera mu masaro nukugira ngo turebe ko bicamo, aho uzaciye ngo ntibahora mu masaro. Reka da niba njyewe nta masoso ngomba nyine kuyaconga, ngomba guhora muri saro nyine buri wa gatatu, turebe ko hano hatamera agasatsi ngumi zinaje gire hano mu maso nk'abandi. Nuko ngo ahatari ikintu ni ngombwa ngo gishakishwe, ariko Imana ishimwe ko yaduhaye Kristo ni byose kandi ari muri twe twese. Uwo ni wo mwuka twahawe. Haleluya. Ariko ntitwawuhawe uko turi kose, twawuhawe tumaze gusenyuka hariya ku musaraba, dukuweho umuntu wa kera n'imirimo ye akuweho, abambwe asuka umuntu mushya ushobora kubwirwa mu Imana. Haleluya. Imana si gito mu buryo yakira ubwami bwa Satani ngo ibutegeke. Mutima wa kamere n'ubwami bwa Satani. Ubwo Imana rero ntiyaje gutegeka ubwami butari ubwayo, ntibibaho. Ukwiye n'Imana habe na bina nta utegeka ubwami butari ubwayo. Niyo mpamvu bagusanze mu rugo rwa mugenzi wawe iriya hirya wagezeyo wahondwa isaka bwawe, aho wagiye mu bwami butari ubwayo. Yego. Hanyuma rero Yesu yabanje gusenyuka ubwami buriya Satani yari yaratuboheye, abanza kubusenya niyo mitima yacu ya kamere, kugira ngo abone uko yubake ubwami bushya bwo kwera no kugira. Imana ishimwe ko turi mu bwami bw'umucyo, ubwami bw'umwana wayo. Imana ishimwe ko ari muri twe, Imana ishimwe ko turi muri we. Imana ihimbazwe yabikoze byose nk'uko yabishatse, yikora byose nk'uko bishaka mu mutima wayo. Data ahimbarizwa ubuntu butangaje. Kumenya ibyo Dawidi yaravuze ngo itangaza kiranira. Haleluya. Banezerewe Imana ihimbarizwa iyo mpano y'ubuntu, mugubwe neza, akomeza ahishuke muri mwebwe, ukomeze tugirirwe neza. Nta munezero utari uwo, nta mudendezo utari uwo, ntabwo yari doktrine nshya pasiteri yawe. Aho umwuka w'Imana uri niho. Yego. Ntabwo umudendezo ari ukudatanga amaturo. Mugende mureke kwitiranya, mumenye icyo Imana yaduhaye. Amen. Rero kabisa ngo twebwe nta pasiteri, ngo nta mudiyakoni, uwo si umudendezo. Oya, mugende Imana ikomeze bahishuri buriya yaduhaye kuvuga. Niwe mudendezo. Nimubifata nka doctrine nshyashya, ndabarahiye abamarezi ako kanya. Ego rwose abantu ntibakabonemo kudatanga amaturo, ntibakabonemo kumera ukuntu, bababonemo ubugingo bundi badashobora kubona hanze aha mu isi. Isi ntitegereje kubona ibi, itegereje kubona uyu nguyu Imana yatanze, ariwe Yesu Kristo.
nabwo buhamya ni nabwo byose haleluya barokore barabizi gushyushya ibintu no kubiryoshya no kubigira byiza haleluya bavandimwe umuntu uko nyine habaye iminsi ishize ngo njya ku musozi ngo mpamarayo icyumweru ngo ntarya ntanywa bityo nasabaga ngo ni visa ngo babwiye ukuri ngo namanutse ari ku wa mbere ngo njya kuyisaba ku wa gatatu ngo nihabwe ubwo nazanye mama kuganira visa ejo bundi ku wa kane mama wanjye ubyara bamuhaye imyaka 10 ku wa gatanu ahubwo si ubuhamya ntabwo wabisengeye ntituzi n'iyo byavuye sinzi ko murumuna wanjye ejo bundi yabwo ati dushakire mama visa turebe ko twamuvuza dusabone ko turebe ko wahiduka baduhiba imyaka 10 nageze ku wa kane bayiguha ku wa kane ku wa gatanu arayitahana imyaka 10 mu bihumbi 2028 ukwezi kwa nibwo izarangira azi icyongereza umukecuru cyavuye azi icyongereza none se ubwo ni ubuhamya ngo visa kibatubwiye ko abariyo bagowe n'indushyi sibyo none se ubonye visa yo guhindura indushyi ubu hari ubuhamya burimo ngo maze rero abadasenga ngo murategereje gusa ngo ndababwiza ukuri icyo muzasarura murabyizi ngo mvuga ngo ingonera murazi ubutuna ubwo Imana ikorana n'abanyamwete ihema y'isi yamuhaye visa kugira ngo atahishurirwe icyo Imana yatanze muri Kristo. Haleluya. Ngo none nanjye na madamu ngo dutanze senka Imana dutabare kabisa dukure mu tuntu n'utuntu duhishurire Kristo w'abantu kandi wazuza akaba ari wari n'ikindi nanibagiwe ngo tugeze mu kirere ngo cyari cyabaye nabi cyane ubwo bashatse kubabwira amakuru y'indege kandi indege iteye ubwoba C6P iteye ubwoba we ariko kubera ko umuntu atayigiyemo akaza kubeshya batazizi ngo avuge inkuru yo kugenda n'indege no kugaruka kuri ibintu biteye ubwoba basigaye bishyura amafaranga ngo batabasoni baba mu indege nyine ngo ibicumi byari bimeze neza ngo ndiheba nyine ngo turavuga ngo wenda twagira ikibazo ariko nyine turagambira ngo turamuka dushize ntabashatse kuvuga ibyo byose bashatse kuvuga amakuru y'urugendo rwo hejuru none rero ngo umugambi duhuguye umuhigo twahize tubona nyine ngo turituye twagize isikare hariya Amsterdam bayaramba kuru wahaguruka kubwira iteraniro kwe ayo si amakuru y'iteraniro wayavuga muri ko musangira nk'icyayi ukavuga inkuru gusa z'urugendo pepe ni amahoro ni ukuri iyo abantu bakundana babwirana amakuru yose kuko kumwe bidatubwiraga amakuru bisanzwe tu ariko si ubuhamya ariko impamvu rero babona ko bikomeye ni umwuga wakomeje biriya bitoya kugira ngo batabona ibikomeye Imana guhereza ariko Imana ishimwe kwadukije umwuka w'isi ubu tukaba dufite umwuka wayo utumenyesha ibyo yaduhereye uwo niwo mudendezo wacu niwo munezero wacu iryo shimwe ryacu iyo ndirimbo yacu niwe n'ibyo nta bindi Imana ihimbarizwe ubwo ashimwe amen haleluya Amen. Amen. Kugira ngo abo twatangiranye bataraza, abo twatangiranye twavuga ngo ubuntu bw'Imana. Uyu ni umwe gusa. Hari undi waba ufite icyo kudusangiza mu bitotsi. Ariko nanone umunota dusigaranye 12 tubisaranganya tuvuga tuzikana n'abantu sibyo tuzizino magambo cyane nakoze abashuje n'ubundi kuvuga ndazi kwibyo kuvuga mbabifite
uyu munsi ndaza gukoresha ibyanditswe kurusha uko byari bisanzwe bike bishoboka, bike bishoboka. Aho ndi gusa uraza kumfasha tube dufite Bibiliya, ntayo mfite, ntabwo nayizanye, turebe aho niho hafungura akantu ikintu ngiye kuvuga. Abakorinto ba kabiri 5:6-7. Dusome 5:6-7. Nicyo gituma dukomera umutima iteka. Naho Abakorinto ba kabiri 6. Nicyo gituma dukomera umutima iteka, kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu, kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Komeza karindwi. Nyamara dukomera umutima, kandi icyo turushaho gukunda ni ukwitandukanya n'uyu mubiri, kugira ngo twibanire n'umwami wacu. Ni ukuvuga dufite aho tugomba kuba tuva, ari naho tugomba kuba tuza. So ikintu kitugora hano ni uko turi mu bintu bigaragara. So ariko dufite intambwe yo kuva aho tukajya mu bitagaragara, kuko Imana tuvuga turimo ni Imana itagaragara, ni umwuka. So ariko twagiye cyane mu bintu twagiye cyane mu bintu bigaragara. Iyo bavuga umubiri hano, byose bahoze bavuga, abantu b'imodoka n'abandi bose, byose babyita ibyifuzo bya kamere, ibyifuzo by'umubiri. So aho hantu niho nshaka ko tuvuga. Iyo tuvuga ubuntu ni inyigisho cyangwa se ni ubutumwa buvuga ibintu bitagaragara, buvuga gukora kw'Imana utagenda mu nzira ngo uyibone, ukavuga umwuka wera bigoye kuba wawubona utawufite, ukavuga kwizera abantu bambika imyambaro bagushakisha batazi no kwizera uko ariko. So ibyo bintu bitagaragara nibyo byubatse ibyo bita gukiranuka dufite muri Kristo. So aho ngaho niho ngiye kugusha, tugende mu ahantu hase ngo ibyanditswe byera byose byagiye aho ngaho. Aho ngaho urwandiko rwa kabiri rwanditswe na aho yanditse Timoteyo ibice 3:10. Aravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye, no kumutunganya, no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Ibyanditswe byera rero, iki ni ijambo rigoye cyane abantu batumva cyangwa bumva ariko badashaka no kurifata uko biri. Ibyanditswe byera hano bivugwa ni umwuka wera, kuko icyanditswe n'Imana ni umwuka. Ibyo wabasha kuba utabyumva none aha ngaha, ariko iyo bavuze ibyanditswe byera, dukomeze. Ibyo byanditswe byera bikora bifite akahe kazi? Bifite akahe kazi? Birigisha. Icya kabiri, byemeza ibyaha. Uwo ni umurimo w'umwuka. Ariko kubera ko wenda tudashaka kumva ko umwuka akora ibyo bintu, afite n'ubushobozi bwo kuba yabikora, bamwe ibyanditswe byera twabyise Bibiliya, biranazamuka noneho na Bibiliya tuyita ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni iki? Ni Kristo. Ni Kristo. So ibyo bintu impamvu tubivuga ni ukugira ngo tugaragaze ko Imana ishoboye gukora. Wacu
butunzi dufite. Amen. Icyo tukigumane rero. turangiza ntabwo twabura guha amahirwe umuntu waba ufite ikibazo cyabaje kimwe yabahereye Olivier yabajije abatinzi ibyo abatinzi ni gute itorero rishobora kuba ryitwa ari irya Kristo ariko wajya kumva ngo twebwe turi abatinganyi kandi ryanditseho ko ari itorero rya Yesu Kristo. buri muri yiremera Imana ntabwo azashobora gufata n'izina ry'umubatizo Donc emballage kabagombe nako kadi kabagombe emballage kaba kimichisi itorero rya Kristo tuzati umutinganyi washinje mugenzi we